turi kumwe gatano kuri igatano birumvikana ubwo no ibitekerezo byanyu to tugenda tugomba kugera tubinyuzamo amaso kugira ngo turebe ese muhagaze mute muhagaze mute muri gutangaza iki ubuzima buragenda aho ngaho muri karitsiye muherereyemo tukacya telefone zanyu birumvikana kugira ngo tugende tuganira aneza acyane a telefone yacu ni 0744 2289 82 hanyuma ukagenda utanga igitekerezo cyawe ibintu bikagenda aneza acyane kabisa ano bakagenda abumva ibiri kugenda bifugwa hanano ariko tugenda duhana ijambo muri rusange ntagomba kwiherana ijambo akubera ko twese dufite ijambo ku buryo ubu ungana turaza kuganira kuki rero ngaha turaza gusesengura amakuru atandukanye kabisa turaza kugerageza aguhera amakipe hano iwacu mu Rwanda turebere hamwe byinshi bikomeje kugenda abivugo bitandukanye kabisa amakipe atandukanye ariko turaza kwibanda muri ekipe ya Rayon Sport transfers kugenda zivuze ubu nkabirumvikana bigenda azivuze ubu haba muri ekipe ya Rayon Sport ndetse ano moyozi bwabo uri kugenda ubona ko harimo ikintu kitwa agushakisha abakinnyi ibi byo bushaka bwose mbona hari abantu benshi cyane kabisa bari kumbaza ngo ekipe ya sport transfer zigeze he bimeze bite abakinnyi bari kugenda kugurwa ni bande cyangwa se abari kugenda abirukanwa ni bande ubwo rero ibyo byose kabisa nibyo tugomba kugenda dusesengura neza aneza cyane atagenda aturebera hamwe kabisa muri rusange ekipe ya sport buriye kugenda ayiyubakangira ngo ni president ekipe ya Rayon Sport wa Jean Fidel kabisa rero tse gutangaza kwiteguye kuzakora ibishoboka byose kugira ngo mwaka utaho imikino ekipe ya sport izatware igikombe cya champion ndetse n'icyamahoro muri rusange ubwo rero ni ibintu bisaba imbaraga nakabaraga kabisa kugira ngo mumenye neza Rayon Sport uko ihagaze cyangwa se Rayon Sport icyo igomba kugeraho umwaka utaha awe mikino gero mu kanya gato ndaje dutangira neza n'ingingo dufite uyu munsi turaza kuganira tuvuga ngo turaza kuganira mu buryo bworoshye cyane kabisa kuko nyuma y'abakinnyi babiri ekipe ya Rayon Sport imaze kumvikana nabo cyangwa se gusinyisha habonetse undi mukinnyi wa gatatu ekipe ya Rayon Sport yamaze kuba yakumvikana nayo muri rusange nda ambabona akabisa anizere ko muri kugenda namwe mwenjoyinga aneza acyane kabisa ibitekerezo byanyu ndabona byatangiye kuza kabisa uyu nguye ati nitwa Moses ati mu byukuri equipe ya Rayon Sport ati nikomeze ishaka uburyo ya aza adufasha kabisa kugira ngo turebe ko ibintu byazagenda neza ati kabisa kuko turabona equipe yacu agibingibi inabisoma kabisa harimo muze kabisa breaking anyuma ikora agakoryo keza cyane kabisa sinyisha umudefanseri ukomeye cyane umudefanseri mwiza cyane kabisa ufite ubuhanga budasanzwe umudefanseri rero ongira ngo abamukurikiranye neza cyane kabisa
Asi uburyo yaramaze iminsi iyitwara no mudefanseri wakinye muri Mahine Football Club. Nguyu yaramazemo imyaka igera kuri 2 igusa. Ngo no yamaze kuba yasinyira equipe Rayon Sport igihe kingana imyaka 2 ayisinyira kuri miliyoni 16 z'amanyarwanda. Benshi bakomeje kugenda abibaza kabisa ase uyu umukinnyi yasinye asinye byaba byiswe ko yigurishije cyangwa se ni transfer isanzwe nibyo rero bitunze kugira ngo tugende tubisengura neza duhereze amakuru abantu neza atubahereze update za nyazo cyangwa se tubahereze ukuri kuri iyi nkuru imaze gusoka mu kanya. Utuntu two gusebanya aha kabisa yati nitwa Prince Tuyisenge ati equipe Rayon Sport ati muze kutubwira abakinnyi bagiye kuyizamo n'abayisohokamo ati turabakunda cyane ndi hano mu gasyata Prince rakoze cyane kabisa rakoze cyane kabisa Ngenda mbona ibitekerezo byanyu ari byinshi cyane witwa umugama abyishimo rwindamubona neza cyane kabisa agenda avuga ati umeze mute agenda ambona ibitekerezo byanyu neza cyane nanjye mbashimira kabisa ko mugenda mudukurikirana neza umeze mute Yes, bro, nyuma yaho ekipi ya Lyon Sports sinyishije abakinnyi bagera kuri 2 barimo Rafael Osalwe ndetse na Hirwan Jean Todier yamaze kumvikana na myugariro wa Police Football Club yamwita Mucho Derek.
amwita Amucho Oderic kabisa niwe ekipe ya Lyon Sport yamaze kuba yakumvikana nawe nyuma y'abasore bagera kuri babiri imaze gusinyisha muri iyi minsi igera kuri ibiri nyuma yaho rero Iranzi Jean Claude amaze kujya muri America ubuyobozi bwa Lyon Sport bwagiye murungabangabo bimaze aho Birumvikana ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport kabisa bwese bujya mu rungabanga bo bibaza aho bagomba gukura umukinnyi mwiza ukina kuri gatatu hano mu gihugu cy'u Rwanda neza cyane hanyuma ekipe ya Rayon Sport igira gutya kabisa nk'ekipe itajya yiburira iragira gukitse n'intambwe kabisa yerekeza muri ekipe ya Police hanyuma rero amakuru hari kandi yizewe nuko ibiganiro bigeze kure bamaze no kumvikana kabisa Kugenda mbona abantu benshi cyane kabisa bagenda bambaza ati ese uyu mukinnyi koko ekipe ya Rayon Sport amaze kuba yakumvikana nawe amakuru twamenye nuko Rayon Sport yamaze kumvikana na myugariro wa Police Football Club bamwita Mucho Derrick ukina ku ruhande rw'ibumoso nawe bivugwa ko ashobora kuba ashobora kuba yarasinyiye iyi ekipe yambara ubururu n'umweru agusa ntabwo biraba official ariko ibiganiro byo byamaze kuba abiruho mvi ikana kabisa atari kwerekwerekana hatari rero ndi kugenda mbona nyana mbona abantu benshi cyane kabisa agenda ramaze bya Faust bya Faust hatari kabisa nambona ibitekerezo byanyu gakiye kabisa ngenda bimizamo amaso nitonze neza cyane ngenda ambona ibyo muri kugenda amutangaza muri rusange ngenda amugenda amusobanura byinshi bitandukanye hano hirya no hino gwelo ekipe ya Rayon Sport kugeza ubu ngubu iri kugenda Ekipe ya Rayon Sport kabisa kugenda yiyubaka nawoze mbona rwose umuntu witwa ngo gacinya ngo ihagarutse gacinya rwose ashobora kuba ngo rwose ngo yigarukiye neza cyane Toza ba Rayon Sport rwose bo bari tayari mu bijyanye no gutanga impano nahoze mbona rwose ikintu kitwa gutanga impano muri Rayon Sport abatoza b'ikipe ya Rayon Sport bagihagurukiye kabisa nahoze mbona rwose ibintu ari neza cyane umuntu aravuga ati congratulations kabisa abatoza b'ikipe ya Rayon Sport kugenda bakora akazi kabisa neza yeah, well.
Ngano ngengu ko ibya mucyo Derek kabisa amaze gusinyishwa na equipe ya Rayon Sport kabisa hanyuma reka twe tuhiniye hanga ha kugira ngo tuze kugerageza kugaruka mu kuri imikino ya tandukanye kabisa atugenda tuganira birumvikana tureba hijya no hino ari bitekerezo byanyu birumvikana twa tugomba kugenda tumunyuza mama telefone yabo zadukundiye ariko ku munsi wese tuzagerageza mashimire neza cyane kabisa Imani komeze bari imbere.